igihe tugezemo igihe kigoranye isi igeze aharuhije kandi iteye urujijo ibaze mu mutima wawe watanze iki ngo ubeho ikimana igushakaho nuko wakwihana ubu ibaze mu mutima wawe watanze iki ngo ubeho. Ndagushuhuje nshuti ukurikira Heart to Heart with Ambassadors ya channel ihuza abakunzi ba Ambassadors of Christ Choir ndetse na korali nyirizina. Tuguha ikaze muri ibi biganiro aho dukomeje kuvuga amateka ya korali Ambassadors of Christ. Mu biganiro byashize twavuze igitekerezo cyaturutse, ukuntu korali yatangiye, uburyo yagiye itera imbere zana abaririmbyi bashya n'ibihangano bishya. Mu kanya ndaza kukubwira ikintu tugiye kuganiraho, ariko kuko twasanze ko Ambassadors of Christ ari korali y'abakirisito ibarizwa mu itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi, ariko ibwiriza ubutumwa bwiza mu matorero yose. Ngiye kukurangira umurongo wo muri Bibiliya tugiye gusoma uza kutwinjiza neza mu kiganiro. Iyo dusomye mu Baheburayo igice cya 13 ku murongo wa 16 hari amagambo meza cyane. Abaheburayo igice cya 13 ku murongo wa 16, kugira neza no kugira ubuntu ntimukabyibagirwe, kuko ibitambo bisa bityo ari byo binezeza Imana. Kugira neza no kugira ubuntu ntimukabyibagirwe, kuko ibitambo bisa bityo ari byo binezeza Imana. Reka ariko mbere yuko dutangira iki kiganiro tubanze dusenge. Mana yacu, mu gihe tugiye kuganira ku buryo washyigikiye umurimo wawe, imitima yacu bikuremo isomo ryo kugukorera mu izina rya Yesu, amen. Reka nsabe Oasis Group, abo bari kudufasha kugira ngo amashusho n'amajwi meza gutya afite ubutumwa bwiza bungana gutya bagereho, badushyiremo indirimbo ya kera aho Ambassadors of Christ iririmba ngo uzana impano yaguhaye nanjye nza niyo nahawe, dufatanyirize hamwe dukora umurimo w'Imana. Natanze nyinshi kugira ngo bose bazibone, ukwiriye kumushima kubera ineza ye, nahawe nziza uyikoreshe kuzana inama ze. Zani yawe yaguhaye nanjye zani yo nahawe, ubutumwa bugere hose dukorera Uwiteka. Zani yawe yaguhaye nanjye zani yo nahawe, ubutumwa bugere hose dukorera Uwiteka. Guhaye ikaze nyuma y'iyo ndirimbo nziza ifite ubutumwa idusigiye. Byatumye rero mbatumirira umuntu, ariko muri iyi minsi turaza kumera nk'abahinduyeho gato. Uburyo ubona korali iririmba neza, ifite ibyuma bivuga neza, imyambaro myiza, amadivide asohoka, nubwo tutavuga ko ari amafaranga gusa bikora, ariko ntabwo twakwibagiza uruhare rw'amafaranga. Ubwo kandi turi kuvuga gutyo tuba tuvuga abantu baba baragiye bitanga kugira ngo bya bintu byiza byose ubona bigerweho. Akaba mugani w'Abanyarwanda ngo tubona urumuri ariko urutambi ruba rwahashiriye. Nabatumiye rero umuntu mukunze kubona mu ndirimbo za Ambassadors. Yego harimo kuba akunda Ambassadors cyane, ariko burya harimo no kuba ari umubyeyi, ari umuntu wagiye ubashyigikira. Muzehe Kanimba John, tuguhaye ikaze muri kino kiganiro. Murakoze cyane. Twatumiye Muzehe Kanimba John. Hari na bamwe bajya bavuga bati She John. N'ahantu Ambassadors yarepeteye igihe kirekire aho kuri uwo musaza witwa Kanimba John. Muzehe, wabwiwe n'iki korali Ambassadors of Christ? Ambassadors kuyimenya yaje
jenoside irangiye. yego. Ariko mbere ya jenoside nari mfite indi korali nafashaga yavuye Uganda, irimo nk'abantu 4, 5, 6. Hagira n'abandi bino yitwaga umusaraba w'Ikaruvari. yego. Nari narayifashije, ariko yo nta byuma nayiguriye. Nkayifasha mu kugenda, nkayifasha mu kwambara, nk'abagura uniform. Mbese basanga ariyo mfite, kandi icyo nayo nayikundiye nayo nuko yakoreshaga ikiganda nanjye nyumva. yego. Mbere ya jenoside. yego. Ubwo nagiye mu Uganda 62. yego. Tumamenya urwo rurimi. Mbonye rero abaruzi niko bo bahimba korali umusaraba w'Ikaruvari. Ambassador kubayo yaje ifite irindi zina, intumwa. Noneho biyunga na ambassador nabo ba umusaraba w'Ikaruvari. Turaterana tujya inama, niko bahimbye korali ambassadors. Tutarajya imbere ariko muzehe Kanimba, utubwiye yuko na mbere hose ambassadors wafashaga korali. Igitekerezo, uwo mutima wo gufasha amakorali wakuje mute, kuki ubikunda? Kuva niyo korali umusaraba w'Ikaruvari nafashaga n'amakorali yose yo mu Rwanda. Abagenzi cyane, ibintu byose babaga bakeneye n'abafashaga, ndetse twajya no mu Ruhengeri nahe nkagira uruhare ngeramo rukomeye. Amakorali yose yo mu Rwanda narayafashaga. Mbese ni ibintu byawe kwifashiza amakorali bindi ku mutima. Ese ni ibintu ukora ukumva bigushimishije udahatwa cyane. Nuko rero korali intumwa umusaraba w'Ikaruvari bariyunga. Mu biganiro byacu byashize Mbande yavuze uburyo ngo yaje kukureba akagugezaho igitekerezo cy'uko korali ebyiri ziyunze ngo bafashe. Kuri uwo munsi niba ubyibuka wumvise umerewe gute? Numvise ari byiza, bashatse kwiyunga. Ndavuga nti noneho iyi korali katuyikomeze rwose. Nari mfite amazu, mfite amafaranga ya Dubai. Bwa mbere na mbere mbagurira ibyuma, mbahe iniforume yo kwambara ya mbere, mbagurira imodoka long chassis, ndetse ngura n'amatente. Twaba tugiye ahandi igihe abandi banyagirwa, imvura iguye twe tukajya mu ihema ryacu. Yego. Dufite n'imodoka yacu. Yego. Tukazenguruka u Rwanda rwose. Bo muri murakomeye. Muzehe, hari nk'abantu bashaka kuvuga bati ibyo byo gufasha amakorali akenera ibintu byinshi, ibyo bintu byinshi sinabivamo. Wowe ubona gufasha korali bisaba ko umuntu afite ubushobozi buhambaye? Si ubushobozi buhambaye kurenza abandi, ni umutima. Yego. Ni umutima mbere na mbere. Numvaga nayifasha ibintu byose. Ndetse n'abakodeshereze n'inzu, bamwe bari bakiri bato cyane, nta kazi bafite, bamwe bataniga amashuri. Dutuma Uganda abaririmbyi babatoza. Kipe ya mbere iraza, nkajya ntanga amafaranga yo kubajya kubazana muri Uganda. Mbese ambassador yo ndayitangira kurenza andi makorali yose. Bisa nkaho nyihaye no nahiba hano mu nzu. Kuva baza kugeza n'ubu kuri iyi saha. Hari nk'umuntu ushobora wenda kumva
nk'uburemere bw'ibintu wakoze kugira ngo korali Ambassadors bigeze aha akavuga ati byankenesha gufasha korali buriya ntibyatuma umuntu akena wari utangiye kwibonera amafaranga? ntabwo byankeneshaga ahubwo byaranshimishaga kandi nkarushaho no kunguka. kandi si cyane ndavuze ko nihasa Ambassadors. Yego. ariko nubwo muri makorali y'ababimbuzi tukajyana i Burundi nkabaherekeza nkabafasha nime amakorali yose. ariko kuko yari nk'igicumbi iri hano iba mu rugo kuva batangira kugezana n'ubu nabo narabafashaga cyane. Hari ikintu ukomojeho nacyo kitabonwa ahantu henshi, aho uvuze uti kuva n'icyo gihe bakorera amarepetisiyo hano iwanjye. Kuba korali Ambassadors ikora amarepetisiyo hano iwawe ubyakira ute? N'umugisha cyangwa n'umutwaro? Umugisha mwiza cyane. kuko indirimbo iyo baziririmbye numva nzikunze cyane. ndetse niyo tugiye hanze birashimisha. Yego. ese wenda dusubije nk'amaso inyuma tukareba uru rugendo rw'imyaka yenda kuba 30, ukiyasubiza inyuma wenda ingorane zabaye muri uru rugendo, ni nk'iki wibuka kuri Ambassadors muri iyo myaka n'uburyo Imana yabafashije muri kumwe? ingorane yagiye ibonekamo bajya kuririmba ahantu runaka benshi bakora amakisida, ndetse no mu Rwanda bahakorera akisida cyane nyinshi, bageze no hanze ndetse tubura bamwe. ibyo ni byagiye bikoma korali ntege, ariko barushaho Yego. gukunda Imana no kwitanga. ntabwo ibyo byabaciye intege, barakomeje hazamo n'abandi bariyongera. Hari mu biganiro byacu bishize twigeze kuvugwa uburyo Ambassadors of Christ yajyaga kuririmba i Gisenyi, nuko mu nzira igaruka ikaza guhura n'abacengezi. Abaririmbyi benshi batubwiye ko icyo gihe mwari muri kumwe. Wumvise ute? Kuko hari n'abantu batinya no kwa baherekeza ko akaba bati tutikorera impanuka tudahura n'ibizazane. Wowe iyo nararibonye wadusangiza icyo wayigiyemo? iyo twarafatanyaga nabo, ariko nkumva ajya umutima wanjye icyabura nagikora. Yego. nta kintu bashatse ndiho ngo kiburi. ndetse nongeragaho n'ibyo badatekereza. Yego. ndetse nabona korali nk'abaririmbyi abatoza twazanaga bamwe batunanira tugashaka abandi tukajya Uganda tugatuma, ariko tugize amahirwe cyane habonetse uwitwa Sosi. Yego. ikomeraho kurusha. Yego. ese mu batoza twabonye twari dufite icyo gihe Sosi, Imana niyo yamutwoherereje. ese nk'ubu muzehe urumva muri iyo myaka 30, ni nk'ikihe gitaramo cya Ambassadors wibuka wagiyemo ukavuga uti iki gitaramo rwose njye cyankoze ku mutima? Yewe ni byinshi. ni byinshi nuko ntibuka nk'indirimbo zimwe, ariko ni nyinshi kandi no kuyifasha ntabwo ari byo jyenyine, nari mfashe n'umufasha wanjye n'umuryango wanjye, nabo babyishimiye rwose. Niba ntabwo ifaranga ryasohokaga ngo umufasha wanjye arakare amererwe nabi, cyangwa uri ibintu, cyangwa uri imodoka yabo, cyangwa ibyuma byabo byiza cyane nkajya Dubai, urumva n'amafaranga menshi, nawe twari dufatanyije. reka umufasha wa John Kanimba niba ukurikiye iyi video n'umuryango we mwese, korali Ambassadors of Christ mu izina ryabo turabashimiye, mwarakoze rwose. ariko se dusubiye inyuma muzehe, wenda abo ku buhanga bw'ibyuma baraza kudushyiriramo indirimbo yitwa Hoziyana, ugaragaramo ufite ibyishimo byinshi cyane.
abantu bakavuga ati murebe umusaza ukunda kurara Ambassadors. Iriya ndirimbo igihe yajyaga hanze ukabona biriya byishimo wari ufite kiriya gihe, wumva umeze ute iyo ubireba? Hosiana, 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 hahirwa umuje mu izina ry'Uwiteka, amahoro n'icyubahiro biba hasumba hose. Hosiana, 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 hahirwa umuje mu izina ry'Uwiteka, amahoro n'icyubahiro biba hasumba hose. Mu kirere biguma bizerera mu gihe kimwe, nyamara mu kindi gihe biguma hamwe bikituriza. Uwiteka yahasashe urundigunge rw'ibicu, nyamara no hejuru y'ibyo naho ahasasa ibindi. Mu kirere biguma bizerera mu gihe kimwe, nyamara mu kindi gihe biguma hamwe bikituriza. Ijya hejuru aho intege zinyura, naho hafite ahandi hejuru, ndetse n'abahanga b'isi ntibazi iherezo ryaho. Aho hejuru yo hejuru yo hejuru niho Imana iba, isumba byose yicaye ahasumba hose, Mana y'icyubahiro. Hejuru mu kirere abera bazaguruka bahatumagire, ntibazakenera indege, ntibazakenera ibyo gajuru. uwo munsi nibwo bazahishurirwa amabanga yose, basobanurirwe iby'imbaraga tureba mu kirere. hejuru mu kirere. Nukuri icyo gihe banayiririmba. Kandi tuvuye i Burundi mu gitaramo cy'ababimbuzi, Yego. tumazeyo ibyumweru 2. Nabo mbaherekeje. Ariko ndavuga nti ndagiza mvi Burundi nze tugeze mu Rwanda ntingiye muri icyo gitaramo. Yego. Ntabwo nanahitiye ni nohereje ibintu mpitiraho igitaramo cyari kiri njyayo. Yego. Ariko mu gupanga mbere yaho sinari mpari. Naje mvuye mu Burundi Uhitira mu gitaramo. mitiramo. Ni nka kwa kundi umubyeyi aba afite akayuhayuhi, avuga ati umwana wanjye Ahubwo afite ibirori. batancika. Iyo ubonye se biriya byishimo wari ufite bikwibutsa iki? Ni ukuri njyewe nakubwiye nti korali ni nyinshi nafashaga, ariko iyo yaraje njyamo mu maraso mu mutima, nkumva n'icyo nakora nkishimiye. Kandi icyiza cyabyo kuva natangira gukora n'ibyo sinigeze mpomba, ahubwo mu byo nakoraga by'imirimo byarazamukaga. Ahubwo tugejeje ku bibazo byacu bijya gusoza, wabwira iki nk'abantu bavuga bati twebwe ntituzi kuririmba, ntitwagira amajwi meza agororotse nka Ambassadors, ariko wenda bakaba babona nk'ubutunzi, kuko n'aya ndirimbo twahereyeho kare yavugaga ko niba wowe ufite umutima mwiza no kugira neza, wagira ubuntu unezerewe, abaririmba bakaririmba. Ubwira icyo abantu bafite ubutunzi uburyo bafasha amakorali? Icyo nabwira abantu bafite ubutunzi byabafasha nabo, iyo ufite icyo ukora mu gihe Imana iguhaye umutungo, iguhaye ubwenge, iguhaye ubwuzu, ukagira n'ikindi wakora. Yego. Hari byinshi ushobora gukora byashimisha Imana, kandi nawe ukishima. Nabifurizaga uwo ari we wese ko yagira ikintu afasha, Yego. akora, akumva kimugiyemo, kuko iyo uri ku isi ni ukuri tuba dukwiriye kugenera gufasha n'abandi. Yego. bari hasi mu buryo bwose, ukabufasha muri ubu. Ibyo mbifuriza ko ari ugutanga, ari ukurekura imari yawe, ntacyo bitwara, ahubwo urushaho kunguka. Yego. Ibyo nabifuriza rwose. Ijambo ry'umusaza wowe udukurikiye avuga ko uko urushaho gutanga atari kukena,
ahubwo urushaho kunguka. Iyo ni inama umusaza aduhaye. Reka twumve iyo ndirimbo yitwa Zana Impano, niba ariko nayita, impano agiye aduha. Mu kanya turaza kugaruka dusoza ikiganiro cyacu. Umwe yahawe kubwiriza azana imitima, abavunika baremerewe bose baruhurwe. Hari uwahawe umunezero ahora yishimye, yahawe itarani intabaza yake hose mu bantu bose. Zani yawe yaguhaye, nanjye zani yo nahawe, ubutumwa bugere hose dukorere Uwiteka. Zani yawe yaguhaye, nanjye zani yo nahawe, ubutumwa bugere hose dukorere Uwiteka. Ikaze kandi mu kiganiro kuri YouTube channel Heart to Heart with Ambassadors. Turimo tuganira uburyo kuririmba atari yo mpano gusa, ndetse twavuga uburyo kuba ubona korali iririmba neza ifite ibyuma ko burya hakenerwamo n'ubushobozi bw'amafaranga. Ni muri urwo rwego turi kumwe n'umutumirwa wacu Muzehe Kanimba John, wagiye ufasha Ambassadors kuva kera igitangira kugeza na n'ubu bakiri kumwe. Muzehe, twumvise inkuru yavugaga ibyakubayeho n'uburyo Imana yagiye gukorera igitangaza. Dusangiza uburyo muri icyo gitangaza no muri ubwo buzima bukomeye gutyo wakomeje kubana na korali Ambassadors. ngiye mu Amerika nza kugira ibyago, nsiga umwana wanjye w'imfura agira utubazo. nje twinjiye hano baza kuhanyambura. Yego. Ariko muri ibyo byago nagize ntabwo ari jye jyenyine. Na korali Ambassador nayo yagize ibibazo, yabaga hejuru. Barabirukana. Yego. Pe ariko muri icyo gihe mbimpunzi aho kajya barepetera hamwe na hamwe ntibarorereye kuririmba. Yego. Barakomeje, najyaga nanjye aho ncumbitse bariza. Icyo gihe bahangaruriye. Yego. Nabo ndabagarura baragaruka. N'ubu turacyari kumwe, nkumva bishimisha. Yego rwose. Imana ikora igitangaza, ikorera ku muyobozi, arabivuga. Nari maze imyaka 3 n'ibindi tutarepetera hano, nkaba hano barahansahura, ariko Imana ingaruriye ibi byose, nanjye baragaruka kugeza ubu turacyari kumwe. Mu by'ukuri yari inkuru mbere bakibyumva, ari inkuru ibabaje. Abanzi abaza aho barepeteraga, ubwo nari mfite abakozi nakoreshaga benshi, ngiye kubona dusenga mu gitondo, ngiye kuzamuka kuri esikariye zihari ngo nitere inshinge bashe no kunywa imiti, barambwira ngo ntabwo hakiri iwanjye. Yego. Kirambabaza, ariko ndavuga nti Imana izahangarurira mu mutima wanjye. Hari ahantu twasengeraga abantu bamwe, nari nanatse igicaniro cy'Uwiteka nacyo baragitwika, harimo ibitabo, Bibiliya, ibintu byinshi. Umusirikare avamo, ndakaye ndi hasi, bambujije kuzamuka, ibirimo byose barabijyana, ibindi baranyanyagiza. Ariko muramu wanjye ubwe nuko yapfiriye muri Amerika, abwa komanga ku rutugu hano mu gatuza bw'uwo musirikare. Si wo mwirukanya, niwo uzamugarura. Mbabwije ko ariko byabaye. Amen. Amubwira ati nturebe uyu, si wo mwirukanye muvanye hano,
ni wowe uzamugarura. Undi avuga ibyo yakoze by'ubuhemu bwinshi ku bantu benshi ko ntacyo yabaye. Ntabwo ari byo uzamugarura, ariko yarangaruye. Ibi mvuga mfite n'amafoto yabyo, yego, n'amavideo yabyo. yego, Aba bavamo nanjye mvamo tunahagaruka nabo, ndetse baraharirimbira bahanshubije. urashaka kuba ko Imana yagukoreye igitangaza, ya mazu bari barakwambuye ukuza kongera ukayagarukamo. Urumva ama etaje 3 na za nekisi n'ibintu byari birimo byose barabisahura. Iyo mbivuga mfite amavideo yabyo. Turaza ahubwo gusaba abari ku buhanga bw'ibyuma bagende bashyira amavideo, kandi ubwo muri iyi ariko Imana nicyo nshaka kuvuga. Yego, Imana narayishimye, n'abandi bose barayishima. Byari ibintu bikomeye kugira ngo perezida w'igihugu abivuge, bahangaruriye. Ntacyo ntanze, mazu menshi, ama etaje 3 n'ibindi byagura amamiliyari, ariko barongera barabinsubiza nk'uko byavuzwe. amen. Nkaba ngishimira Imana iki kintu gikorwa. N'ubu ambassador nabo yari hari bahansubiza. Mfite amafoto yabo baririmbira hano. Kuri iyo shusho mubona abantu bazamuye amaboko, nabo bantu bona bari kuririmba bameze nk'ababari indirimbo, ni korali Ambassadors kuri uwo munsi wo gusubizwa ayo mazu. Twese twari abatangabuhamya babyo. None se muzehe, icyo gihe bagukuye mu mazu, korali Ambassadors nabonye ufata nk'umwana wawe rwose, wumvaga umeze ute batari kurepetera noneho iwawe? Yose twari dufite icyizere twese. Yego, naho narimukiye hose barahansangaga. yego, bakansura bakampumuriza. Ndi n'impunzi, nabyita impunzi. Bakandirimbira, ariko Imana ikora igitangaza. Nibyo nabwira bamwe, yego, bigomwa ibyo bafite ngo ntibakorera umurimo w'Imana, bagomba kuwukora byanze bikunze, kuko Imana ifite uburyo igukiza, ifite kugororera. Umusaza araduha impanuro, nyabuneka abakiri bato mwese muyumve, yuko iyo umuntu akoreye Imana ifite uburyo igukiza. Muzehe se ugarutse hano, Ambassadors yaragarutse, mukomeza kubana cyane, tujya no hanze. amen. Irushaho. Ndetse wenda reka dusoza kino kiganiro utugenere ubutumwa twaha korali Ambassadors of Christ. Ambassadors mparanyisabira kakomeza bagakora umurimo w'Imana. Amen. Rwose kandi ikinejeje, yari itsinda rimwe, ubu harimo amatsinda menshi. Yego, nayo irakora ubutumwa abo bana bato bayo. Gira amahirwe ubu harimo n'abuzukuru baririmba. Yego, ibyo nabyo nkabishimira Imana. turaza Iyo gusaba, nicaye mbona nishimye. turaza gusaba ndetse n'abari ku buhanga bw'ibyuma badushyirireho umunsi mukuru wabaye vuba aha, umusaza Kanimba John yishimana na korali nkuru, abana ndetse n'abuzukuru. Reka tugushimire wowe warukurikiye iki kiganiro cy'amateka kuri Ambassadors of Christ kuri YouTube channel yacu Heart to Heart with Ambassadors, aho twaganiraga mu buryo abafite impano z'amafaranga z'ubushobozi bakwiriye gushyigikira korali. Tuzacikwe n'ibiganiro byacu bitaha nabyo birimo inama zubaka nk'izi duhawe n'uyu musaza naho ubutaha. Ariko mbere ko dusoza, reka dusabe muzehe udusengere ndetse unanasengera umurimo wa Ambassadors of Christ ikora, kugira ngo bakore kugeza ku munsi wo gucungurwa. Urakoze cyane. Twiheshe icyubahiro. Amen. Urakoze Data, Mana yacu, Umuremyi wacu, tanga bugingo, Mana yaturemye, kaduha amaboko, kaduha amaguru, kaduha ubwenge bwo kuba dukora tukanikorera, tukayikorera.
ikomeze twongerere. amen. Tugushimiye ko tugerera no kuri uyu munsi turangijemo imirimo yacu, tukaba tugiye gutangirana nawe isabato yawe. Utubabarira amafuti yose, turi abanyantege nke, turi abarwayi, turi abanyabyaha. Mana yacu tujya imbere, amen. tangirane umunsi wawe twishimye tunezerewe, kandi nshimiye n'iki kiganiro tuvuyemo. Mu byo twavuze hari byinshi byari kuvugwa, ariko byinshi urabizi. Komeza udufashe, eretse iyi korari rwose yongerere umugisha, yongerere impano ifite, baririmbe kugeza igihe Mana uzabaha ibihembo byabo. amen. Ufite uko utanga, ufite ingororano, ntabwo baririmbira ubusa. Uzabahemba, uzabashimisha, kandi n'abumva izi ndirimbo zabo barushaho kwishima cyane, baguhimbaza, bayishimira, gukomeza itere imbere. N'abayobozi bayo bayiyobora, bongerera imbaraga zo kuyobora neza iyi korari, ibi yo kugushimisha Mana. Bari imbere yawe, harimo abana bato nabo ndabakweretse, harimo n'abakuru, ndetse harimo n'abananiwe bamwe. Bongere ubasubize imbaraga maze bagarukemo. Korari ikomeze igira imbaraga. Mana yacu tukweretse natwe imiryango yacu aho iri, ngo yifashe. Nubwo tumerewe nabi mu ntege nke, mu burwayi, baduhe imbaraga zo gukira. amen. Niwe umubyeyi ukiza, niwe mubyeyi ubana n'abantu. Uratureba, uratuzi bihagije. Ngaho bana natwe kugeza ubwo buzakwera twongera kubigushimira. Mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo, amen. amen. Igihe tugezemo ni igihe kigoranye, isi igeze aharuhije kandi iteye urujijo. Ibaze mu mutima wawe, watanze iki ngo ubeho, icyo Imana igushakaho nuko